Comme comme talanesse, ni comme reaction courage, naje kwiga umwuga wo kudoda, naje nta kintu nzi, ariko ubu ngubu maze kugera ku rwego rwiza, hano bakwitaho, nta kibazo, bakakwigisha, ukamenya mu gihe gitoya. Umwuga wo kudoda ni umwuga nakundaga, numvaga ari umwuga mu by'ukuri ushobora kumvana hamwe ukangeza ahandi, kuko numvaga mbikunze. Kubona umudamu wambaye umwenda udoze, nabonaga umudamu wambaye neza, asa neza, nkumva ndabikeneye nanjye kugira ngo mbashe kuba nakora ibyanjye, nanjye mbone umuntu wambaye icyo nakoze. Nkumva binteye ishema, niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kwiga umwuga wo kudoda, ariko n'ubusanzwe narawukundaga. Action ni ishuri ryita ku banyeshuri, rigatanga ubumenyi, bafite umwarimu mwiza ubitaho. Action ni ikigo ushobora kwigamo ukisanzura, ukahabwa ubumenyi washakaga nk'uko ubyifuza. Nko ku bantu bazi ko kudoda ari umwuga ugoranye, ni ibintu byoroshye, nta kintu kigoye. Ndabashishikariza mwese abantu mukunda kudoda, mukaba mutarabigerageza, mugane Action. Kudoda ni byiza pe. Ushobora gutangira utabizi, ariko aho maze kugera njyewe ni igihe gito yanize, ariko ni ukuri kudoda ntacyo bitwaye, ni ibintu byoroshye. Iki kigo njya kukimenya nakirangiwe n'umushuti wanjye, andangira ko bigisha neza, nanjye ndaza, hageze bampa serivisi nziza, baranyakira, baranyigisha, ntangirira kuri zeru, ariko ubu ngubu maze kumenya kudoda ibintu byinshi, nanjye ubwanjye nakwidodera umwenda nkawambara kandi nkabona ndaberewe. Gana Action, niba ushaka kwiga indimi, gana Action, ushaka.